Komeza ugubwe neza cyane. Aya makuru nibura yicaraho, nibura yakoresha, sinzi icyo yamaza. Urabona ko turi ku kiyaga cya Kivu, ahantu heza Miami, Abanyakigali mukunda kwita kuri Brasserie. Murabona ko turi Brasserie kandi ushoboye yaza tukamutamo bigakunda cyane. Hano hantu rero reka tureke gutinda mu magambo. Aha hantu mureba tuje kuhagurisha guhera kuri ibi byatsi kugera kwa kariya kazu ka MTN, tuje kuhagurisha ku mafaranga turaza kubabwira. Karibu tujyane. Hafite ubuso burenga 2000. Inyuma y'iyi nzu hari indi pariseri ngari cyane izamuka ukagera iyo ruguru, ku buryo wahabyaza umusaruro bigakunda cyane. Aba VIP rero tumenyane, abantu bashaka kuza gutura mu mujyi wa Rubavu kandi ku bushobozi bafite. Hano hasaba ubushobozi papa, niba udafite 250,000,000 cyangwa hafi za 200, ntiwirirwe unyandikira cyangwa wumbaze, urebe gusa, urebe ibyo ducuruza biraba bibaye. None se niba uri mu mahanga ukaba ufite 160,000 cyangwa 170 by'idolari, ukaba utekereza kujya kugura inzu mu mujyi wa Kigali, ndabyumva. Ariko hano hantu mu myaka 10 iraza cyangwa mu myaka 20 ntabwo bizaba bigukunda cyane kugura ikibanza cy'ahantu udafite miliyari yuzuye. Nyuma y'imyaka 10 abazaba bareba iyi video bazanyomoza, kuko dukurikije aho ibintu bigeze iyi saha, aho ibiciro ubu bigeze mu Rwanda bitewe n'ubuso dufite mu Rwanda, ntabwo bizongera kumanuka pe. Niba rero ufite amafaranga, ufite 10,000,000 cyangwa 20, shaka ubutaka ugura ubwibikeho hakiri kare, kuko aho ibiciro bigeze nta na rimwe bizagabanyuka, ahubwo biziyongera kurutaho. Ninjye ubibabwiye kandi iyi video ni ahantu mbere y'imyaka 10 twagurishaga hagati ya 30,000,000 na 25, ariko nyuma y'imyaka 10 dore haratumbagiye hageze kuri 250,000,000. Tekereza cyane rero, ushore ahantu hunguka kandi hafite iterambere ryihuta cyane. Ikindi mugomba kwibuka ni uko hano hantu ku kijyanye n'ubukerarugendo, akarere ka Rubavu mu gace kitwa Brasserie, niko ka mbere aka gace kinjiza ba mukerarugendo benshi mu mwaka hano mu karere ka Rubavu, hakiyongeraho n'ishyamba ryitwa Mukura. Hano rero harazamuka hagatumbagira iyo ruguru, ntabwo dushaka kuhagera, icyo twashaka kubereka ni hano imbere ndetse na hara kuri kaburimbo, nibyo by'ingenzi. Ibindi twabireba ku cyangombwa, kandi ibyo biciro desa 50 millions twanegosiya bigakunda. Gusa twanegosiya gake, ntabwo ari cyane. Muduhamagare kuri 078 300 8755.